Kubutembo usiposema kindande biko ya kutupilia mawe sirtu muema na nilotike. Mi naongea itake mtoto wa muema, mi nasema munande yote yenye tapatikane kwe voize yangu voizine yangu miko anja nao mara mwa mi nakuua, ikuwe kolege yangu, ikuwe nani, ukuwe inosa, ukuwe inosate, ni kwa kuua, sita siporte ile. Mbona nyie banande muko ba hipokrite? Sauti yangu le basambaze partout isikilike. Mbona bandande muko ba hipokrite tribale mupaka nivoa hivi? Mi nasema mi kikutana na we munande kunjia, mi kikutana na we wapi, we weko kifo yako tu kwa malizana nao pale pale. Mambo kule kwenu tuko banusu eh, muweke iturile na muzima na muzima iko banande. Muko kwetu partout kuikala kwenu kule na bashindaka eh. Kwetu siba twa Ituri kule kwenu tutakufa nusu, memuyue ke oku hakuna kupona. Mwisha tuchimba chini chini, tuisha vumilia, tuisha vumilia. Iko nini kunaswa watu mpaka nivoa hivi? Mara hiyo miko anja na voisine, voise, kolege, jirani kueklize mina uwa. Paske hakuna justice ya kusiporte na ya kuleta nini justice ya mzuri jua ku nini kuproteje baema na nilotike muzima. Iga barer kuendela njugu angalisho. Watapigiwa namna mnapiga kaka yetu hivi tu. Hii sauti mwambia mndani yote. Mimi sipende niona babo kwa barabara ya kuenda njugu. Kwa tura mwisho hapo. Mbona kupiga familia hivi iko mbaya. Babo vile kwa sasi si vile tuko sawa na babo. Nashukuru fatana na tushasikia sauti yenu yote. Mimi nasema wewe kwa mndani weishe tu ubunya usipima upite mwaro utaona yako. Ubwo kuba tumva igiswahili muzirikane kamajwa ari gucicikana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aherekanwa ku mbuga za WhatsApp n'ahandi aragamije gushishikarira andi moko yo muri Kivu y'Amajyaruguru kwifatikanyiriza hamwe bakarwanya ubwoko bw'abanande kuko bamaze kumenya ko nabwo buri ku ruhande rwa M23 nta guca ku ruhande n'amagambo akangurira urwango no kwibasira abo ubwoko bw'abanande. Ukomeje ukegera imbere bamwe mu bwoko bw'abanande baravuga ko batabarwa na M23 ariko bakaba bahangayikishijwe n'uko iyi M23 bari bizeye nk'umutabazi yarambitse intwaro hasi. Igisigaye ni ukumenya niba muri M23 nabo baza kwihanganira aya magambo ari gushishikariza abanyekongo bamwe guhaguruka kumara abandi, nyamara kandi barahagurukijwe no kutihanganira akarengane nk'aka kamaze igihe cy'imyaka 30 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bahaguruka bavuga ko batagiye kurwanira uruvuga rumwe rw'ikinyarwanda gusa, ahubwo ko n'undi munyekongo rero wese babona ko wabangamiwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa bazahagurukira kumurengera. Banza wumve n'uyu me ile wakati FARDC ilikuwa hapa, mliona matatizo ngapi tulipata hapa? Ariko si cyaje FARDC yari kiri hano, twagize ibibazo bingana iki? Kwagize ibibazo n'ibibazo abantu barirutse barahunze barababaye. Icyo gihe nuko M23 yari itaragera aha, ariko M23 yigereye aha abantu basanze. Burya aba bantu bagiye mwirirwa muvuga ni abanyamahoro gutya, burya ni beza kuri uru rwego. Ahubwo burya perezida icyo ashaka ni ukubatwangisha ku busa. Njyewe rero ku ruhande rwa politiki nta kibazo mfitanye n'umuntu n'umwe, nta n'uwo ushobora gutera ikibazo nanjye. Abo bajiriye paruku ni banyakubahwa koko, abo ba David kama twaragendanye banyuraga aha ngaha. Nanjye ubwanjye nari mu bikorwa byo kumwamamaza mu gihe cyo gutorwa kwe, ariko icyemezo cyanjye nafashe cyo kujya muri M23 ntabwo kimureba, ntabwo bimureba na gato, nta naho bihuriye n'ibye. Yaba iri kure yaba iri hafi ni icyemezo cyanjye nafashe. Nta muntu ugomba kunyinjirira ambwira ngo ngagange kuwe ngo urabona ngo baragushutse. Nta washutse, ndetse niba batari banabizi, ndetse nabo batabizi babimenye. Abo bose birirwaga bamfata amaboko ngo singe muri M23, nahagaritse kuvugana nabo. Sishaka kuvugana nabo kuko nzi ibyo ndi gukora. Hanyuma umunyakuru aramubaza ati none abaturage ba Kirumba wababwira iki? Nibareke kubeshwa bagendera ku mazuru. Kutamenya history y'igihugu urimo nibyo biri gukurura iki intambara rimwe na rimwe. Ushobora gusanga uwo nawe uri guteza ibibazo, nawe ushobora gusanga we yaribonye muri Congo ariko atari iwabo. Wowe na nkuru utuye nani Fleuve Congo kuko iri hamwe na Kinshasa, iyo uhagaze Kinshasa uri kureba Congo Brazzaville mu mugi. None se we niba baramukate y'umupaka yambutse amazi wenda yari yagiye guhaha hakurya,
wowe yamenye rumwe none se bisho bavuga ko abandandi ari abacuruzi bafite amafaranga nibyo eh baracuruza cyane umujyi wa Butembo iterambere ry'umujyi wa Butembo hari uruhare bafitemo abandandi Bira bice ni bice byegeranye za Beni za Rubero za Warikare ibyo bice nabo babituyemo cyane nabo bita abo bita abahema ariko hari n'ubundi bwoko bugenda bamwe ariko bwo bunahera goma ubusangamo masesura habasanga niyo ngiyo hose urabasanga abantu bita abahunde yego bo ntibajya banavugwa koko ubwo nagiye nabona kenshi ukuntu babaga bameze cerekana niba barahindutse ariko nabonaga ari abanyamahoro nabonaga ari abanyamahoro nabo barorora oya ntabwo borora ariko bakunda inyama bagakunda inyama batorora ntiborora bakunda inyama muri Kongo hari abandandi bo barorora muri Kongo inyama ntabwo zijya zibura hari amashyamba menshi atari parike eh ni utarya izo boroye warya ibinya darashya none se uretse hano muri North Kivu Kasai zombi orientale na centrale nazibaye ahantu nabonye inka na hantu hamwe ahantu bita kabinda nazo zari za seminaire vuye ahantu bita za pinga iyo ngiyo na hantu naho kuri emu ventre ya hari nzi kuri cyane nasubisho urabona iki kiri gutuma abantu babira bice bya Rubero na Butembo Beni bikanga ko abo bahema nabo bandandi bashobora gufatikanya na emu ventre kuko andi moko umwuko hari nuko andi moko afite ubwoba ko abo ayo moko abiri ashobora kubagambanira gakorana na emu ventre bo aho babagambanira mu byukuri abahema aho batandukanye n'abatutsi icyo ni ikintu cy'ambere yego kandi nabo barabizi uretse ko bari ahantu wenda kure bumvaga emu ventre itazagira yari ku bungubu kuko yabageze hafi erega hari n'ikintu erega kiri gutuma emu ventre itsinda cyane urabona barafata ahantu bakarindira abantu umutekano baribwaga abantu bakajya gucuruza nta kibiba abana barajya ku ishuri ariko FRDC iri guca hose iri gusenya ibitaro muri abo 30 nabangahe bari mu abo bakatiye 25 ubwo gupfa harimo abari kuzira kwiba cyane niko kazi none se urabona nk'urugero wenda ruri hafi nkubwiye none ko ngo neza urwara indwara zishingiye ku muvuduko w'amaraso hypertension wikanga yuko ari ibyandujwe cyangwa ibyanduye cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse urwara amibe cyangwa ugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye ugira ibibazo by'impyiko diabete cyangwa igifu cyarakurembeje hari abaganga biteguye kugufasha mu kigo cyitwa African Healing Help abangaba bafite inkomoko muri Tanzania bagakorera no mu Rwanda bazwi cyane mu kuvura bakoresheje ibimera inkomoko y'izina Healing Help Africa Healing Help na abahanga muri izi ndwara bafasha abagore bakunda kugira za infection mu myanya yabo yibanga uretse nibi kandi nabajyanama bazobera iby'ubuzima niba hari bitagenda neza mu mubiri wawe bagane muzagirana ikiganiro gishobora guhindura ubuzima bwawe bakorera muri East Africa yose kandi aho waburi hose ku isi bakugezaho umuti mu kanya nkako guhumbya bahamagare kuri 0788 83 26 68 reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwiyumve mu ikaze ngo mudukurikira kuri iwacu info twongeye kubonana na Bishop Moise Nshizirungu Moise tushimye ko mwongeye kuduha umwanya ngo tuganire namwe turabashimiye cyane mu kudutumira Moyi mubanze mudushushanyirize M23 uyu munsi biravugwa ko iri nako yafashe za Rubero mu cyumweru gishize abo Butembo bakavuga ko yabiri kurwana hasatira na za Beni gutyo ariko turagera mu banze mudushushanyirize ikarita nuko kuvuga ngo iyo bavuga Beni iri hamwe na Rubero hari nimbo twaye turimba ngo notre zaire sera toujours ni irgadeya kuko ngo Beni Rubero rucuru goma wari kare masisi kiforme nor nuko kuvuga ngo ifashe ivuze ngo Beni iri hamwe na Rubero none buriya byegere hafi n'umupaka wahe wa Uganda buriya biranoroshye cyane kuva muri ibyo bice ukinjira ahantu bita Kisangani
noneho iyo ugeze Kisangani yego biba bikorohe nanone kugera ahantu bita za roja kugera roja biba byoroshye nanone kugera muri Kasai zombi oriental na occidental so nuko ngo ahantu wenda atandukana naho cyane ni bazayire na ubuni ba Kongo kuko iyo yegamiye Angola na Kongo Brazzaville none hakagira amazi abatandukanya menshi cyane harimo Fleuve Congo niyo isa na itandukanya ibyo bice nari mvuze none nuvuga ngo ikintu kiriho ubona cyane ateye noneho nyakubahana n'ikisegeti ubwoba nta kindi harana ahantu horoshye cyane muri strategy militaire zo kwinjira na Kisangani noneho ikindi cyageze Beni kugera Kisangani byakorohe biroroshye cyane biroroshye cyane kuko ndumva ubu ngubu bashobora kuba bari mu birometre nk'ijana na 180 ngira ngo niba ntibeshe uvuye Goma hari ahantu n'ahantu horoshye cyane nubwo ngo basa n'abafite Nord Kivu yose urebye Nord Kivu basa n'abayifite yose ubu ngubu hari ikintu cyari cyanteye ubwoba mu minsi yashize cyuko barinjiyeyo hariyo ingabo za Uganda barinjiye za Ben none ikintu natekereje no gutekerezaho cyane urabona ko Uganda irafasha FRDC kurwanya ADF ufite iyo operasiyo yitwa Shujya urabona kintu yego icyari cyane ubwoba ni ikintu kimwe nuba ariko ntago ndahamya ko cyarangiye ukuntu izo ngabo ariko icyo ntizeraga sinizeraga ko Uganda yarasaye mu Ventura kuko mission yazanye Uganda mwabirabice so kurasaye mu Ventura yaje kurasa abasirikare inyeshyamba zigira zite zirwanya ibyo simamye ko yabikora ikindi cyanteraga ubwoba ni ukuba kuko buriya mu gisirikare habamo ikintu bita sharing hari ukurasa nawe abantu muri metero 300 150 se bishoboka mukoresha imboda ntoya ariko hari igihe umuntu ahubwo sinzi iki kintu kirangura cyane kucyumva urabona nk'ubu ngubu umuntu ashobora gufata katiyusha katiyusha cyo kurasa wenda nk'aha turi ukayirashisha urabona hano uyu mudugudu wo hejuru ya Nyabarongo nubuhe za kuriyenze se dufate ntuza hariya kuri ruriba katiyusha kujugunyayo turi hano ni ibintu byoroshye cyane ndetse ikananambutsa n'amazi gatura hakurya bashobora navuze ngo abakongomani bashobora kubikora uretse ko mu gisirikare burya bagira ikintu bita nani intelligence yego ubutasi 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 nibwo buzabafasha kugira ngo M23 iturare neza na nani na ingabo za Uganda hatabaye ubutasi FRDC ishobora gukora amakosa ikarekura wenda nk'ayo mabombe mu buryo bwo gusheringa ya sheringa M23 yasubiza nabi igata mu ngabo za Uganda intambara ikabigize ite ikabira rose ariko ikindi kintu natekereje ibyo byose gusesengura ni ukutekereza urebye ibintu bishoboka uko biteye ni ugutera imetero niyo teme dukoresha ni ugutera imetero yego ni ugutera imetero ikintu nabonye nanone kidashoboka M23 iryo kosa ntiyarikora niyo mpamvu izakoresha gusheringa izasheringa ariko izasheringa ubutasi bwo gusheringa ni bya bisasu bisohokeye icyarimwe utize yaho biri bugwa gisora no kugenda ari kimwe ariko gikurikiye aho ikindi kigize gite giturutse okay bashobora no kugenda nk'urugero wenda ama defense yabo ntabwo defense y'ingabo za Uganda n'iya Kongo zishobora kuba ziri hamwe
ntabwo baba mu barakimwe bamwe bashinze hariya n'abandi bashinze hariya bashobora gukora amakosa bakatsa imodoka wenda ipfunzeho katiusha bakagenda nk'abatembera kuko ni iwabo none bakajya imbere y'ingabo za Uganda bakarekura kugira ngo M23 isubize nisubiza none bigende bigwe hehe mu ngabo za Uganda kuko bigiye gishobora kugenda kikagwa aho cyagiye kuko ntaho bahari ngo terahanga kimwe nuko hari ibindi bintu binashoboka niyo mpamvu nakubwiye ngo ubutasi ni ikintu gikomeye cyane kereka wenda ari Uganda ishatse kuvuga ngo kamfatanye na FRDC turase M23 ariko bitabayeho burushobora no gufata gukoresha n'abaturage kubabwira ati genda uje hariye none niturekura urajye utubwiraho kiguye ngo ati aho mwari mutuye mushyire ibumoso nk'uko ushobora gufata iyo kamera ukayikara gutya ikareba hariya uko nguko ariko ari umusevi uri kubabwira ati aho mutuye siho ni hafi n'abaturage muterasa mu baturage nuko bijya bimera ibintu by'ubutasi ariko ikintu kiriho urebye arege abantu bavuga ngo Rubero ku bantu batahaza Rubero ni territoire ni territoire Rubero ni territoire ingana na za Masisi na Rucuru ni hanini cyane naho se Beni nuvuga ngo Rucuru Masisi za Beni na za Rubero byose ni kimwe nuvuga ngo uko Masisi ingana niko na Rubero ingana niko na Rucuru ibintu nk'ibyo ngibyo none nazawarikari muri za Rubero hari imiryango y'abavuga ikinyarwanda ihaba barahari Ben abanyarwanda nta hantu batari abavuga ururimi rw'ikinyarwanda nta hantu batari abantu baragenda bajya gushakisha ubuzima bajya gushakisha uburyo babaho oya ndavuga bakavukire kimiryango uburyo bavuga batahani iwacu nka kumwe hari umuvugizi mu bintu turagira gatwa kanizi wajya gutubwira atahani iwacu nta uzadukura reka nkubwire ikintu kimwe uretse ko abantu wenda bajya bitiranya ibintu n'ubu nange turi kuvugana ndi umukongomani njyewe gute se kandi waragiye ubwira uburyo ndi umukongomani se uretse nkubwire ukuntu ndi umukongomani yego buriya hari amateka abantu bajya bashaka kugoreka kandi bitari bushoboke none se nk'ubu ngubu ariko nagize amahirwe nkavuka nkasanga wenda ababyeyi bagihari navukiye muri Congo ntabwo nari nzi u Rwanda numvaga u Rwanda nkumva kumva Amerika nkumva ari kumwe kumva ahandi hantu kuri iyo ngiyo kuko urebye Masisi n'u Rwanda harimo intera ndende cyane kuko natangiye kumva ko mu Rwanda hashobora kuba ari hafi muri za 1990 dutangiye kujya twumva radiyo Muhabura umuntu akayumva ariyo ngiyo za Masisi ndavuga turya aha hantu haratwegereye ariko mbere twumvaga ari iyo ngiyo bigwa gusa ababyeyi bakahadukundisha buriya abanyarwanda turi na beza cyane mbonera gushimira na perezida wacu ahantu atugejeje kandi nawe icyamuteye kugira ngo abagira ibintu by'ubutwari nka biriya nahavuka buriya iyo ufite ababyeyi beza ukura neza ufite n'ibitekerezo bizima buriya iyo za Masisi ababyeyi babonaga nyine turi abakongomani bakatwigisha kwivuga bakatwigisha guhamiriza bakatwigisha kuririmba ya kinyarwanda kuvuga ikinyarwanda ugasanga bari kuturinda ibintu by'indimi za Kongo cyane ariko ubwo nuko twahabasanze ari impunzi ariko se iyo nza kuba ntarabasanze nari ngo ngiye mu Rwanda se nakumenye ngo ngiye hehe rero ndi umukongomani kuko wavukiyo kuko navukiye reka niba mu itegeko nshinga rya Kongo rimeze nk'iryo Rwanda mu Rwanda umwana wese wavukiye mu Rwanda abona ubwo bwene igihugu bw'u Rwanda si no mu Rwanda gusa jya mu Bushinwa umwana uvukiye mu Bushinwa yitwa Umushinwa uvukiye muri Amerika yitwa Umunyamerika kuko ni ikintu cyo gutekereza cyane kuko uwo mwana ashobora kuvukira aho ngaho atabona ubwene igihugu ababyeyi be bapfata aramenya ubwenge akabera igihugu umutwaro akaba yaba umujura akaba yaba ikihebe nawe ashakisha uburyo yagira ate yabaho ibintu nk'ibyo ngibyo rero nuvuga ngo M23 ushobora gusanga ari nk'ibyo ndi kuvuga ibi bavuga ngo ni abanyarwanda ese ubundi hari ikintu kiya kinanyumvira urabona abazungu hari ukuntu ibihugu byabifatanye mbere y'uko wenda habaho gukata imipaka noneho iyo bajya gukata imipaka
ni nk'ibibindi bya Korea y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo. Buriya bamaze imyaka agera muri 45. Umwana atabona se, umwana atabona nyina, atabona abavandimwe barakase bavuga ati none bya binakaze kubona wanditse urwandiko urwandikiye wa Korea y'Amajyepfo cyangwa Amajyepfo yandikiye wa Korea y'Amajyaruguru. Cyabaga ari ikibazo cyane, yabaga ari infraction ikomeye cyane mu buryo utamenye. Ariko ni nabyo biri hariya muri Congo, kuko bakata umupaka birashoboka yuko Jonathan buri murumuna wanjye bazagukatiraho. Nonese uwo mupaka uzatuma nanga amaraso yanjye, ibyo ntibishoboka. Ni nacyo kibazo kiriho kinakomeye cyane. Ikindi kintu nanone ihangana tubanza dusatire hariya Rubero. Hari imiryango y'Abanyarwanda bavuka kavukire. Oya, barahari nk'uko hari n'akavukire za Masisi, barahari cyane. Hirya ubwo za Butembo, za Beni, za Rubero, za Warikare, aho ngaho hose ni ahantu usanga iki Abanyarwanda, abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Muri iyi minsi y'Umuventura iri kurwana ya advancing hasanga hari abantu nabonaga bari kuvuga batari ko se Umuventura kiganye hariya hatari abantu ivuga atari mu masambu y'ababyeyi babo bavuga barwanira kubagarura. Reka ubwo barahari rero, reka nkwereke ikintu kimwe. Hari ahantu bita Kindu. Kindu njyewe narabaye. Nayo ni teritwari cyangwa ni Kindu? Nayo ni teritwari cyangwa ni intara muri za Manyema? Yego. Hegere ntuza osia nani Freve Congo. Njyewe najya kunywa, nkajya kunywa ku muntu uvuga Ikinyarwanda ngiye gufata ikintu cyo kunywa. Urumva ko abanyarwanda ni ahantu kure, naho utagira ngo ni hafi cyane. Bahari bakavukire se? Bakavukire. Bakavukire. Erega buriya hari ibintu nani umuyobozi wa Congo, umuyobozi mukuru akwiye kubanza kumenya no gutekereza cyane, gutekereza kwagutse. Ati ni gute? Hari ahandi nanone ariko abo bantu bo njyewe naketse ko ari Abanyarwanda, ariko ubu ntibazi Abanyarwanda. Hari udusantire, ubwo ni muri Kasai, agasantire usangamo kitwa ngo Bene Kabango, niko hitwa Bene Kabango. Urumva Kabango atarimo, urumva atari Inyarwanda. Akaba ari Bene Kabango se bo bakarivuga gutyo? Niko hitwa ngo ni Bene Kabango. Nuvuga ngo ako gace bahita Bene Kabango ni muri Kasai nani Occidentale. Bene Kabango, Bene Karinda, ariyo Bene Kirinda, niko bakabihushanya uko nguko. Reka tugaruke wenda turongera dusubire za Bene. Reba hano Masisi hose uko uhabona hari za Remera, dufite Remera y'Abaforongo, dufite Remera Rukoma. Reka bigusomera ibyo ndabifite amazina yo ndayafite. Hari umuntu wakanyoherereje n'umuvandimwe wumvaga kubivuga bingora, abarakanyoherereje amazina yo muri Congo y'Ikinyarwanda. Bafite Sarambwe, bakagira Cyanzu, bakagira Runyoni, bakagira Kibindi, bakagira Tumugenga. Ariko aho ni uduce mu bintu turi genzura. Oya, fata za Bisunzu, za Ruzirantaka, bakagira Bunagana, bakagira Shengerero, bakagira Bakaya, Rumangabo. Tugaruke ibintu ni uko gukomeza. So ibintu bya Congo ni birebire cyane. Ikindi giteye ubwoba njya naratekerezaho nkibaza, wenda Imana ibabare gutekereza nabi ku muntu runaka, njya nibaza uburyo guverinoma ya Congo yaba irimo ubwoko buvuga Ikinyarwanda bw'Abatutsi bavuga Ikinyarwanda bari muri guverinoma. Ariko ejo bundi nabonye guverinoma bakoze barabagabanyije. Barabagabanyije ariko bahozemo ari na benshi. Ari na benshi muri guverinoma. Njyewe ikintu cyakintera ubwoba ni uburyo ushobora gufata umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda ari mu bwoko bw'Abatutsi, akaba ari muri guverinoma mufatanyije kuyobora igihugu, warangiza ukavuga ngo ubwoko buvuga Ikinyarwanda b'Abatutsi bari muri Nord Kivu na Sud Kivu ntabwo ari Abakongomani, kandi bari no muri guverinoma. Uwo muntu se ibyo bintu sinzi imitekereze ukuntu bimeze, mba numva ari imitekereze kugira ngo nyakire njyewe birangora cyane.
ikindi wenda navuga ko umukuru wa Kongo ni Sonia yagize zo kugira ngo arebe ukuntu yakemura ibintu kuko yakoze ngo ntiyavugana uratse ko ari ibintu bagira ngo ngiye sindemere hari undi muntu hano hani wacu wigeze avuga ngo azavugana n'abatutsi ariko umusatsi wameze ku mutwe ariko ari kizaka ndabivuga se hari undi muntu hano hano yitwa cyangwa kumuvuga mwihore nge ndamwibagiye nari mu kuvugira umwivugire nko umunyongorere nari mu kuvugira urumva ndamwivugira so ariko si ntawunguka ni kanyarengwe okay so ariko byarangiye ntawunguka we yavuze ko atazaga ari muri Kongo yarahunze ari wavuze ari muri Fara avuga ko munera hamwe avuga ko atazagaruka mu Rwanda ruyobowe n'abatutsi okay ni ukuvuga ngo Munuza Nuria nawe kanyarengwa oya ndavugurira mu yobozo muri Kongo kisekede nuko nawe ntaru harafite ngo bivuga uko ngo ngenda handi yako bazumvikana n'ubundi musatsi tari wami icyo niko gahunda ziba zimeze icyo mbivugira ni iki urabona kuba uri umuntu ushaka kwirengagiza ukuri kandi ukuzi arabizi pe aranasobanukiwe mu buryo bukomeye cyane nta n'umuntu utazi amateka ya Kongo barayazi bazi n'abantu bariyo n'ese ni umuntu baragukatiyeho umupaka ubwo niyo ngiyo ni iwanyu ubundi bajya gutwera abantu ikindi nanone yirwa avuga ngo ingabo z'u Rwanda ngo ziri muri Kongo nonese iyo u Rwanda ruvuga ngo nta muntu tuzarwanira mu gihugu cyacu uzashaka kutugira nabi tuzamusanga iyari nta kintu aba yumva nk'umuntu w'umunyapolitike niyo mpamvu nakubwiye ngo imitekerereze yabo ngiye kubwira ngo nyikikire nyumve bijya bigora tugaruke Beni biriya bice numvishe ngo n'ingabo za Chad zigiye kuzamo baracyari mu biganiro ngira ngo ariko babemere kuzohereza ingabo hari umuntu washubije neza aravuga ngo bazaza mu ndege wari ngo bazajya bataha bari mu maserikeye ni umuvugizi wa M23 uri ngoma niko yavuze hariya yavuze numva ndakomeye cyane numva avuze ijambo rikomeye ariko ngo bigeze n'ubundi baza ku Rwanda hariya muri Congo abantu bo muri Chad ahubwo birashoboka ahubwo icyo nzi nuko Congo yigeze ijya nani muri Chad kurwanayo Congo yagiye maze hari ukuntu nuko wenda utabaye muri Kongo wenda cyane abakongomani babo harakarimbo bajye barimba kuri mucaka bagenda bavuga ngo bitumbe cyade mama bayirimba bajya kurira nubwo ngo baracaginze bamaze gucaginga ibintu buri wese akagira hana bibika baratungurwa yego bataha batunguwe none batunguwe babitayo yego niyo mama bagenda baririmba ngo bitumba ya Chad bitumba nuvuga ngo ni ntambara bitumba niringa ngo bitumba ya Chad ngo nakobosa na yangote sinzigere ngirute ndibagirwa so nuvuga ngo hari ikintu kizagora nani kisekete sinzi hari ibintu bavuga ngo amazi yarenze inkombe urabona M23 hari ukuntu yagiye ifata ahantu akabaho kumvikana ibiganiro no kugaragaza ko iciye bugufi ibintu kandi ibintu basabaga nabo bayibyinisha asubira inyuma agaruka yagerayo uretse ko wamenye ko bashyizeho agahenge ariko bashyizeho agahenge k'ibyumweru bibiri uretse ko ibintu by'intambara nacyo kishobora kuzaba ikibazo ishobora kuzaba imbogamizi iki hari imbogamizi ishobora kuba ku ntuza ariko bafite uko babigenza kuri M23 bisaba kugira ngo habeho area nani abajya gufasha abantu bataza kurengaho haba hari ugiyeyo akajya avuga ati ngiye ndihebye ngize ute ndagiye ariko bakagarukira kure kugira ngo bataza kugira ute kubarasaho bikagaragara nabi ariko nta muri iki gihe cy'agahenge nyine muri iki gihe cy'agahenge kuko abakongomani buriya ni abantu bakora ibintu bahubutse cyane buriya bashobora kumva ngo baje bari hafi na M23 bagahita batera ibisasu bakavuga ati byarasiwe hehe muri M23 none n'abo bantu wenda b'abanyamahanga ari abantu batazi wenda na tactique z'intambara bakavuga ati ibi bintu uko biturikiye aha ngaha ushobora kurasira imbunda aha ngaha umuntu ntayumve kubera ko ari kure ibintu bigaturika bigeze aho bigize bite aho biguye bikumva na wa muntu waho biguye ku ruhande
bakabyita M23 niyo mpamvu M23 igomba kuba maso kandi kwikengera sidukuru muri byita kugira amakenga kugira amakenga ese akagahenge ubona hari cyo kazayifasha bo kano gahenge hari cyo kajya kayifasha uko se ubwa mbere bagakizaho no mu kwa 11 bashyizaho kandi kandi ntabwo ngirabona ko ntabwo kakunze neza ntibyashoboka buriya ari abantu reka nkubwire ikintu kimwe abakongomani twarabanye n'abantu bakunda ibintu by'akavuyo cyane naburiya nturi kureba bashobora kugira batya bakavuga ati bari abantu bazanye ibintu byinshi noze numva mu gitondo batangajwe n'uburyo abantu bakiriwe muri stade buri wese ngo bavuga ngo afite fanta buri ngo akaji n'amazi ngo biriya bintu birakaze buri ari muri Congo bakabona abasirikare nka kuri babonaga ko abasirikare bibereye muri stade yego bihagarariye nta n'uwakoze ku muntu nta wakoze ku muntu buri abakongomani bari guhita baruduka bakava muri parede se bakabivamo nta bushobora kubirya muri kurebana ntibishoboka akava muri parede agiye kunywa ji nuri kureba inifomu igira umufuka umwe hano n'undi hano n'undi hano hakaza n'ishati kagira umwe hano n'undi hano urabona ko imifuka ari myinshi bakora inifomu umukongomani mu gihe cy'intambara ukora muri uno mufuka ugasanga harimo inyama zihiye urumva ugakora no muri ugasanga harimo inyama zihiye none ugasanga yaziritse n'inkoko aha ngaha tekereza umuntu uri kurwana ariko ukagira ngo ibi bitwara abanye turaziranye none se bisho ndibuka reka nkubwire tujya kurwana ahantu bita kitona kuko twari tubazi ntabwo byari ngombwa ko tubategura ngo tujyane ariko baravuze ngo bantu bajye kudutanga Kinshasa we kuko bumvaga Kinshasa ari ahantu nyine haryoshye hameze neza bari bataragerayo se hari abatari bagerayo kuko Congo ni nini hari abasike batazi Kinshasa noneho bigeze aho bafata abagore n'amasafuriya n'abana babo n'imyuko n'amasafuriya n'ibiki byose baratwara bazi ko ari ibintu bize byoroshye ariko bagezeyo bicuje impamvu bagize bate babajyanye badukurikiye ikindi bagira ingeso yo kwanga kurwana uretse ko nabonye wenda iwabo bafashe umwanzuro ngo wo kubica bande muri Congo buriya hari abasirikare banze kurwana okay bamwe bataye Kanyabayonga 25 nibo bakatiye urwo gupfa ariko nubwo bana bicuti umukongomani kugira ngo ku rugamba hagarare ni ibintu bibagora cyane ikindi nabyo ntibizarakaza ubutegetsi kuba uri ubutegetsi bushyiraho ibihano byo kwica abasirikare bo biriya ntambara washobora no gukemura utamarishije abasirikare bawe ibyo ni kimwe n'intuza nibi bya za Burundi Sadeke n'abandi bose bagenda bazamo muri ubwo buryo bagombye kuba bicara bakamuganiriza uretse ko inyungu bafite mu bo ntabwo bakeneye kumuganiriza ngo bakeneye ko ibintu bikomeza kugute kudogera bigapfapfana ibintu bikagira bigira bite bipfapfana ariko n'abayobozi ba Sadeke bahamagaye uriya mugabo bakamuganiriza ko ati rero ibi bintu urimo turabona bidakwiriye birekumvikana n'abantu none abagira n'abandi bantu bajya kuri partiyande ya M23 nabo bakabaganiriza bakicara icyo kibazo cyakemuka utabanje kwicisha iki abasirikare icyo ni ikintu cyumvikana kuko M23 ntabwo twavuga ngo yateye Congo ahubwo Congo niyo yayizengereje ibura amahitamo reba aho babafashe bakabajyana mu birunga ikindi kintu nanone bakora gisa naho ari ubugome hari abasirikare bigeze bafungira mu kigo cya gisirikare niba ari Kamina babicirayo bavugaga ururimi rw'ikinyarwanda babatutse yego bivugwa ko bishwe na wa mukoroneri waje aherekeje ingabo za Tanzania muri Sadeke muri Congo barangije bosha abangaba uyu munsi M23 ngo barambike imbunda ngo bagende bagere umangabo abandi ngo bajye ntuza ikindi kigo bavuze ni kera sinzi ikindi kigo kiri ahantu kindu se reba ajye kindu kindu aho ni ahantu kure ubagabanyijemo kabiri bamwe ukabashyira Rumangabo abandi ukabashyira Kindu ni ukuvuga ngo ubufashe ububasenye ubufite imbaraga zo kubica ingufu zabo buzitatanije oya nabo ubarangije biba birangiriye aho ngaho uretse ko batabikora nabo bisho ndagira ngo utujyane muri inzira za Rubero
za Rubero na Beni ahantu hatuye ubwoko bw'abandande ni hehe mbo abandande urabona ele akongo buri wese ahashaka gutura haramworohera ariko urebye wari kare naho za Rubero hatuye abandande ariko ntabwo ari ubwoko buri bwonyine hari nabantu bita abahema kandi abahema nabo nabona abantu bafite karakteri z'abanyarwanda yego kuko abanyarwanda buriya turangwa imico y'abanyarwanda n'ukorora inka yego nabo baranabikora yego n'ubu ngo barabaduherutse gushingira kandi iyo bagiye gukwa n'ubundi bakwinka ariko bakongomani iyo bagiye gukwa bakwihene byashoboka bagatwara n'inkuko kubera n'amafaranga urumva ko abo bantu nabo nabo buriya ntibamerewe ntabwo bamerewe neza hirya kuko akenshi iyo abantu bajya guhemukira abandi usanga bareba ku mazuru yego kandi amazuru akenshi ngiye mbona ntacyo apfana n'iki n'umuntu n'umuntu rero nduvuga ngo abo bantu bibarebye ari imyitwarire yabo ari imico yabo ubona ntaho batandukaniye nabo muri M23 n'ubu ngubu M23 igize utya bakayibeshya ngo niveyo kuko abenshi ntabwo bari bazi M23 ngo niki abantu ba Rubeni ba Rubero ntabwo bari bazi M23 ngo niki ariko baramutse bababonye bakabona basa nabo bahema M23 igapuringa ikavayo babica babate abantu buryo barasa abahema babica babatazira kuba abahema M23 kuba baba basa na abahema M23 ibintu nk'ibyo abandande bo barasa abandandi urebye basa nabo bita bahunde bo bona nk'abakongomani baganje ishusho y'abakongomani cyane kuko hari ikiba muri iriya Kongo hari kiba muri iriya Kongo bakunda kwita ngo ariko ni muri aka karere nabyo bisana wa muzimo hamaze igihe cyo bita ngo n'abanerotike hari amajwi nahawe n'abantu bo muri Kongo barataka harya uziringara iringara ndarize okay rekanze nguhe unyumvire nk'uyu nguyu ibyo avuga ariko ibyo bavuga abavuga igiswahili kuko cyo ndacyumva neza baravuga ko ngo hari abanerotike na bari kuvuga ngo barica abandande kuko bakekamo ko ari abanerotike baravuga ngo nubundi na abanerotike kandi ibyo bintu by'abanerotike na nibyo bitirira urabona amoko akantu kariho wenda ako kabanerotike Jean egereza mikoro abandi bumwe ubona na bicho masasi Jean bandato yawo kimeza gatati bebeti 4 jours en marche ntabwo tubasha ku ntabwo tubasha guhunga mu minsi ine bazaba bakemuye ibibazo makasi ngo bazobeta amasasi nikakabaye kagufi ariko baragaragaza yuko mu minsi ine ngo tobeta abangu masasi ko beta ni ukukubita ngo baka na 4 jours kuko iringara ryabo barivanga n'intuza y'igifaransa ngo basoda bazana abango bafite abasirikare mo comprendre mu bimenye ngo bakokimate bivuze ngo ntabwo bazigera birukana kokima no kwirukana ngo bazonga babeta amasasi nuka ngo nibagaruka barasi icyagaragaza yego nuba ngo bakozonga te ntabwo bazasubira inyuma yego ngo bakobeta bango masasi ngo bakomona bango na 4 jours bako mbega bazabakuraho mu ntuza mu minsi ine abo nabandande rero bari kuvuga so nubwo fite nanana nirirerire nuko hari ukuntu uri kugenda ryigiramo nawe nirirerire rifite hafi minota 10 hari ikintu kiriho urabona mbere yuko nani mbere ya 1990 nani aba genocideri batari bahunga ngo bajye muri Kongo yego imibanire y'abakongomani nka 80% yari myiza cyane nubwo ngo nashobora kuzi wawe hagusaba umugeni none ushobora gusanga mu Rwanda ndi kuko ho ni nta nka za Benin kureya Masisi
urebye masisi no tuvuga ngo hari ubwoko bw'abanyarwanda bavuga nani babatutsi bavuga ikinyarwanda na rucuro na n'ibice bya zakarehe uko ngo koza Sud Kivu ariko umuntu yabaga yaza nk'urugero nayo nguhaye mu minsi yashize twashingiye umukobwa wacu mu bahema bo noneho ejo bundi dusa n'ababituye umuhungu wacu nawe abaga muri Amerika yagiye gusaba yo mugende urumva icyo kintu ukuntu kuya kimeze yego noneho ikintu kiriho abahema bavuga ikinyarwanda bavuga ikinyarwanda abahema mboke ntabwo nzi ururimi bavuga ariko birashoboka ko bavuga ikinyarwanda ko niba umuntu aza gusaba iwawe mugomba kuba mwumvikana kuki ku rurimi kandi ubona imico igirite ijya gusa ijya gusa so, ikindi begereye Uganda kandi Uganda buriya banavuga ko ariyo bakomoka bya bindi byo gukata imipaka none nkaza gufumbira urabona bavuga ikinyarwanda bice bya Uganda byegereye umupaka bavuga ikinyarwanda ubona niyo habaye ibintu byo gushwana igihugu n'ikindi abantu bagira ikibazo cyo kujya gusura iki bene wabo niko no muri Kongo byari bimeze umuntu yajyaga ahantu wenda agiye gushakisha ubuzima yagira akabyarayo none kwa kundi kubyara bakororoka niho handi abandandi bashobora kuvuga ngo nabo ngo bari mu cyo gice cyangwa se bakaba barakire nani M23 neza noneho bakabona M23 ntifite ingeso mbi nk'iza FRDC babakira neza bakajya kumva ngo bari kubagaburira bari kubafasha iki bari kurutya bari kubereka inzira abaguide ibintu nk'ibyo ngibyo noneho icyo gihe bashobora kugirute kutabishimira nacyo kikaba ikibazo gize gite gikomeye wenda byanakozwe n'abantu bakeye icyo nacyo kirashoboka ni nk'ubungubu nk'uko bavuga ngo ufashe FRDC uyijyanye ijye kuyobora rucuro umuyobozi wese w'umuseviri uriho ntabwo ashobora kubaho icyo ni ikintu kiriho kizwi kandi kinagaragara rero ni ukuvuga ngo mu buzima bw'umuntu turaguka umunsi ku wundi buriya nagize amahirwe yo kujya ntembera kuri bino bihugu twegeranye wenda mpereye kuri Congo ho ndabizi narahabaye ugiye Burundi urahasanga abatutsi nacyo usanga ari ikibazo ntuza hakurya Tanzania ntibahabura cyo ni ikindi nagiye Kenya ndagenda njya ahantu bita Kikuyu ndaharengagera ahantu bita Nyeri ni birometre nk'ijana na makumyabiri uvuye i Nairobi hari abantu twabaye inshuti bamwe baraza tujyana no mu rusengero turicara twarinze tujya guhumuza amateraniro nta muntu uramenya ko harimo iki abanyamahanga ko babonaga bagira bate basa niba ngo ibihugu byose twegeranye dufitanye amasano ya bugufi kubera iriya mipaka bagize bakata noneho ni nacyo kibazo kiriho umuntu atamenya ngo mbese aba bantu baje mu gihugu gute bahageze bimeze bite noneho abo uri perezida utazi ngo kutamenya histoire y'igihugu urimo nibyo biri gukurura iki intambara rimwe na rimwe ushobora gusanga uwo nawe uri guteza ibibazo nawe ushobora gusanga we yaribonye muri Congo ariko atari iwabo wenda nkuru utuye nani Fleuve Congo kuko iri hamwe na Kinshasa iyo uhagaze Kinshasa uri kureba Congo Brazzaville mu mugi none se we niba baramukatiye umupaka yambutse amazi wenda yari yagiye guhaha hakurya wowe yamenya ari umwe so icyo kintu rero nicyo kintu nk'abayobozi bayobora ibihugu bakwiye kumenya burya iyo abantu bari mu gihugu bakaba batuje bari hamwe burya ubarekera uko nguko ahubwo ukabatoza gukundana cyane no gushyira hamwe ibintu nk'ibyo ngibyo ariko batangiye kwereka umuntu ngo wowe ururi wamaze gusenya iki igihugu kandi noneho n'ubu ngubu tuvugana ubu ngubu igihugu yagisenye hari ijambo bigeze bivugira umuyobozi wa M23 namwumvaga ngo ntubwire ngo nahangaha gusa ngo tuzanakomeza nkubwire impamvu bashobora gukomeza buriya kuva hano kugera iyo ngiyo nakubwiye ko ari kure buriya hari abasirikare bajya ku rugamba hari n'abasigara bari gutreninga b'abana bamaze kubayoboka niyo mpamvu bari kujya babona bari kwaguka baguka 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 bakabona babaye benshi none baba benshi
bagahita babona urwanda bagahita babantu kutwa tuzi ko ari dukeya bazi no mubare wabo wenda ngo nabantu wenda nka 500,000 is the deployment zabo hano hantu abasirikare babagiye imisozi bariho bari kwashyira abasirikare bavuye hehe none se bisho abana nande bagira igisirikare abana nande ko mu yandi majwi ifite baravuga ko ngo nabo bakoze igisirikare ngo nabo bafite abarwa bene bafite nabo ngo bagiye kurwana kuko mu majwi ifite baravuga bati ni mubahagurukire za mvugo zihembera urwango nabo iwabo mbere ishishikariza itsinda mu kwisiramo nabo muri ibyo bice byabo mbere habaga na niyo infiltration z'abantu ariko ubona abantu bari kimwe n'abamayima ariko babitaga abangirima niko babitaga yego so babaga abangirima bakaba bari abanande abandande bo batukaga nabo mu bandande ariko bakaza baturutse kure hiryo ngiye kuri bo hari nabavaga nabazaga ariko buriya uvuze icyo kintu ndebe uburyo FRDC yubakitse nikintu gikomeye cyane uko bavuga se ko bagira mu general yo bita Mayanga ujye umwumva Mayanga ajye Mayanga si wa wundi no musirikare mu byamwumva ujye umwumva ntabwo ari gukuriye Wazalendo bo si ngira ngo hari uriya ahantu kwa dutuye ni waboho yakoreraga amahano ngira ngo badukurikiranye bazantu bita ikatare cyangwa se reka ngwe igatare uvuye ahantu bita mu bidegede umanuka ujya kuri zone ya Masisi hari umusozi umuntu yamanukaga biteganye rufaranga wumve aya mazina n'ubundi ntabwo uwo musozi nubwo bawise nyeruzayire cyangwa nyerukongo bawise nyirarufaranga icyo kintu uracyumva uwo musozi Mayanga yari umujura ari umwicanyi mu bwana bwacu reba gufata umuntu wari umujura abantu bose baramuzi abantu bo muri Masisi hariya nta muntu utamuzi Mayanga ukamufata ukamuhinga ngo najye kuyobora iki ingabo azibereye umuyobozi so nduvuga ngo icyo gisirikare n'abari benshi buriya hari ibintu byinshi wenda umuntu atajya avugira kuri kamera ariko urebye Kongo ukuntu iteye n'ukuntu tuyiza buriya reka nkubwire ikintu kimwe uretse imibare nakomeze mbabwira itari myiza cyangwa se imitekerezo itagutse bura M23 cyangwa se abantu bavuga ikinyarwanda b'abatutsi bari muri Kongo bari bangahe ku buryo babaye ikibazo bakumva ko gutura muri Kongo ari ikibazo gikomeye cyane nani Kisegeti ntabwo ari umwana nkurikije uko mubona nubwo ntazi imyaka ye ariko njye mbona ari mukuru duhere wenda kuri azi Mobutu afite imyaka irarenga 60 60 ndejo bonde yizizaga imyaka niba ari 60 niba ari 5 azi Mobutu kuko nanjye Mobutu ndamuzi yari president ndiho ndi mukuru nanjye nubwo wenda ntanganaga nawe azi isi uko yagiyeho nuko yabayeho isi afite ibyo yamubwiraga akamwereka uko bimeze keka niba ari amagambo avugirwa hanze ni meza kwishyiga bigahinduka azi Kabila uko yagiyeho Kabila mukuru buriya uri Kabila mukuru yatangiye kurwana muri za 60 mu ntambara yo bitaga Murere afata ubutegetsi buriya hari ikintu bajya bavuga ngo umubyeyi gito ngo araga umwana we urubanza rwamunaniye so nubwo ngo ntabwo umuntu abakuriye gusigira umwana we ibintu bidasobanutse cyangwa se cyananiranye kuko n'ubundi yabisize ari bibi mwese uyu wo hirya y'iwacu ntubona ibibazo afite ubuhe ndavuga Kenya yego urabona hatari ikibazo rutoburi bamuhagaze magabo bamumereye nabi nubwo ngo iyo umuturage akubwiye ngo merewe nabi ugomba kumutega amatwi ukamwumva ukumva uburyo amerewe nabi none ukamwereka uburyo agomba kumererwa iki neza ntabwo umubwira ngo sinshaka kukumva none ukamwikura ko bati nta naho duhuriye ntabwo uri mwene wacu muri abanyarwanda none se bisho bavuga ko abandandi ari abacuruzi bafite amafaranga
nibyo eh baracuruza cyane umujyi wa Butembo iterambere ry'umujyi wa Butembo hari uruhare bafitemo abandanda bira bice ni bice byegeranye za Beni za Rubero za Warikare ibyo bice nabo babituyemo cyane nabo bita abo bita abahema ariko hari n'ubundi bwoko bugenda bamwe ariko bwo bunahera goma ubusangamo masese urahabasanga niyo ngiyo hose urahabasanga abantu bita abahunde yego bo ntibajya banavugwa kuko ubwo nagiye nabona kenshi ukuntu babaga bameze cerekana niba barahindutse ariko nabonaga ari abanyamahoro nabonaga ari abanyamahoro nabo barorora oya ntabwo borora ariko bakunda inyama bagakunda inyama batorora ntiborora bakunda inyama muri Kongo hari abandi nibo barorora muri Kongo inyama ntabwo zijya zibura hari amashyamba menshi atari parike ni utarya izo woroye warya ibinya darashya none se uretse hano muri North Kivu Kasai zombi orientale na centrale nazibayemo ahantu nabonye inka na ahantu hamwe ahantu bita kabinda nazo zari za seminaire naho ngaho ugiye za Bazayire korekada nubango Kinshasa yo inyama zitunga ntizamase nubango nubwo ntuza Kinshasa rigaburi ifite ikibazo gikomeye cyane kishaka kuzatuma bikomeje uku nguko abaturage bigaragambya bikaba nk'ibi byantuza bya ruto bya ruto kuko niba kuko bakungumana bakonde nyama niba yabonaga kaboga akaba kabuze kereka wenda niyo za badorite sinigeze mpagira n'ahandi wenda akaba bafite ahandi burura ariko ntabwo bakunda korora muragenda bagatega imitego igafatwa mwisha fata muri kiba kagenda bakabaga kiniki ariko izo nyama ntizabahaza kuko ntabwo ushobora kujya gutega uvuga ngo ndafata ushobora gutega ntihagire ikijyamo so ntabwo rero bakunda korora cyane inka zari hano muri Masisi cyane ahandi ziboneka ni muri Sud Kivu ibyo birumvikana ahandi ziboneka niyo mu bahema iyo ngiyo wumva za iyo za Beni na za Rubero aho higamiye intuza umupaka wa Uganda icyo ni ikibazo irucuro niho havaga ibishyimbo buriya ibishyimbo bagira bahinga gakeya za Kinshasa ni udushyimbo tw'umweru bita amabenga naho ibindi ibishyimbo byinshi bitunga Kinshasa ni nini cyane ifite amakomini 28 urumva kwenda kungana n'u Rwanda n'ibita na ruta ahubwo yego umujyi wo nyine nuvuga ngo ntabwo ibituruka ahandi byabatunga bidaturutse Rucuro bidaturutse mwa biriya bice byose M23 yagizite yafashe niyo mpamvu abantu bashobora gusonza baburi icyo bafata ura mu president bakagira bate bakano bakamuhangara ariko sinzi n'ahantu mperutse kumva niba ari goma bavuga ngo baramurambiwe ngo barambiwe nibye Butemba ahubwo niho babivuze amajwi nabonye amajwi icyo gihe banyoherereje yarabatura urubyiruko bari kuvuga ko bamurambiwe bibutemba bavuga ati twara gutoye nta kintu watwituye turapfusha ntudutabara duterwa na za EDF buri munsi ntacyo tumariye turakurambiwe urumva ko abo bantu bo bari kuvuga kuriya banafite amaburaburizo uko bashobora kubona iki ibyo kurya kuko hari bice bahingamo intoki wenda nkaho ngiye nari ntuye nta ntoki zahabaga habaga hari inka gusa tukarya ibitoki bivuye wenda epfo za Masisi ku izone ho byabonekaga umuceri wo kugira ngo turye umuceri byabaga ari intambara bagurishaga ku ivere akenshi abenshi twahuryaga ku bunani urumva ko cyabaga uvuye ahantu bita za pinga iyo ngiyo na ahantu naho kuri M23 yaharenze kuri cyane nasubisha urabona ari iki kiri gutuma abantu babira bice bya Rubero na Butembo Beni bikanga ko abo bahema nabo bandandi bashobora gufatikanya na M23 kuko andi moko umwuko hari nuko andi moko afite ubwoba ko abo ayo moko abiri ashobora kubagambanira agakorana na M23 bo aho babagambanira mu byukuri abahema aho batandukanye n'abatutsi icyo ni ikintu cya mbere yego kandi nabo barabizi uretse kuba ari ahantu wenda kure bumvaga M23 itazagira ariko ubu ngubu kuko yabageze hafi erega hari n'ikintu erega kiri gutuma M23 itsinda cyane urabona barafata ahantu bakarindira abantu umutekano baribwaga abantu bakajya gucuruza ntawe ukibiba
abana barajya ku ishuri ariko FRDC iri guca hose iri gusenya ibitaro muri abo 30 nabangahe bari mwabo bakatimba 25 ubwo gupfa harimo abari kuzira kwiba cyane niko kazi none se urabona nk'urugero wenda ruri hafi nkubwiye none ko ngo neza abaturage bafite imbaraga no kuvuga ngo niba batangiye kujya mu bandandi kandi nibo bafite abaturage benshi muri icyo gice abandandi bakajya no mu bahema bamaze imyaka n'imyaka urumva ko nabo barororotse ni benshi kandi bagashaka guhuza imbaraga nivuga ngo icyo gice byanze bikunze FRDC izabitsinzwe kuko ntabwo ushobora kuvuga ngo abaturage barakwanze muguma aho ngaho ikindi kiriho urabona ubu ngubu wenda nk'urugero turi hamwe aha ngaha ntabwo ushobora kunyanga ngo umwana wanjye agukunde ntibibaho ikindi umwana wanjye nzamubwira ati jya gutiza amaboko bari abantu baje kugira ute kuducungura ega buriya Kongo abaturage bayibasaga n'abafunzi ntabwo inyagamburo bari bafite buriya hari ahantu nabaye muri ibyo bice nakubwiraga za Kasai aho usanga umuntu afite doctorat afite lisansi afite maîtrise afite ari professeur ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga yambaye urukamba mbiri rwatubotse hehe kugatsinsino adafite ubushobozi cyangwa se ubwenge bwe butashobora kumwereka uburyo agira ati yishakamo ibisubizo kandi reka nkubwire urabona ukuntu tujya dusingizanya kuba perezida wa repubulika nta muntu ajya ajya kuzanira inkweto ahubwo akwigisha uburyo ubona iki ubona inkweto iyo politiki rero muri Kongo ntabwo iriho nuvuga ngo niba bagushyize ku ntuza k'ubutegetsi ni kwicara Kinshasa navuye muri Kongo maze guca ubwenge nari ntarabona n'umunsi n'umwe perezida nk'uko tubona perezida wacu urabona ejo muri stade abantu baramurebaga begeranye bakareba sacya ku buryo yaba afite n'inkovu wenda ku gahanga kubona ngo afite inkovu bikenye wamubonaga perezida wamubonaga ku noti y'amafaranga gusa akaboko ke gafashe icyo bita flambo nuko twabonaga perezida ibyo avuga ngo yaje gusura intara biki biki ibintu ntibyabagaho rero wenda dufate Kongo nini ariko mu buryo bwa politiki ushobora guhamagara abaguverineri bashobora kuza mukaganira ukababwira ati mugomba kuyobora abaturage uku n'uku n'uku ukajya wigomwa rimwe ugafata indege ukajyayo ukajya kureba ibyo mwavuganye na guverineri niba uri perezida niba yarabishyize muri kimwe bikorwa iyo politiki muri Kongo ntabwo iriho niba umuntu ashobora nk'ubu ngubu reka nkubwire reba igihe Kongo yabereyeho uyu munsi bakaba bagifite abana biga bicaye munsi y'ibiti bafite amabuye y'agaciro bakirwa bavuga ngo n'ubuzu bw'ibyatsi ngo ni amashuri cyangwa ngo ni ibitaro bakirwa bavuga ngo ngo babibye amabuye y'agaciro ahubwo no kutayatwa none se amazi ki mu butaka noneho none se bisho ni igitekerezo cyiza kuba M23 yasatira biriya bice bya icyo bya Rubero nyine itaye hino za Rucuru na Masisi ahubwo biriya ni ibintu byiza cyane ni byiza cyane ikindi ahubwo nabifuriza baramutse bafashe ibice wenda byazagoma na Bukavu nasaba ko babikora kuko nani za Bukavu hejuru yaho haregutse buriya mbo nagoma buriya urebye nabo hari imisozi iri hejuru ariko ntabwo mvuga ino misozi yahanga hafi ndavuga nanone kugenda bakajya hejuru ngo basatira Kisangani nibwo umutekano waba wuzuye hano nubwo ngo n'uyu munsi ahantu hose bafashe harinzwe nuko bageze kure nubwo ngo nta bitero biza kutesha umuturage umutekano muke aho bafashe nta mbundi harasa ariko bari hafi bibaha uburyo bwo gutesha abaturage umutwe kubera kurasa amakompura noneho abaturage bagakomeza kwiyumva ngo izi nyishyamba zije gukora iki ariko umuturage ntibamurasa ni ukuvuga ngo buriya nibwo buryo buri sitarategike bwo kurinda ibice bafashe kubirindira kure cyane na buriya ntabwo ari hariya gusa barakomeza n'ahandi bivuga ngo bafashe bagende bagira bate baharinda ni uku nguko gahunda ziba zigahite za gisirikare navuga ngo ufashe ahantu ugiye kwicara ahantu ntabwo wafashe ahantu dusoza
hari abantu babona ko ari gutandukira kugiye hose bataye goma niyo za bwavu bavugaga ya ntabwo ari gutandukira gutagoma mhm biriya biri mu kenge bwinshi nanabashimira cyane iyo bafata goma batarabanza gukora ibyo bintu byose goma yari kubakoraho uti yari kubakoraho iti buri agoma ifetwemo inyungu n'abantu benshi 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 cyane uwiba wese indege ihagurukiye agoma ndabwira mwa biriya bice mubiba amabuye y'agaciro ega muri Kongo ntabwo biba amabuye y'agaciro gusa biba n'amahembe y'inzovu nayo barayatwara n'ibiri n'ibindi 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 so nubwo ngo goma nubwo ngo n'abari bafite inyungu yo guhagurukira goma bari bafite abari bafite inyungu ubu ntabwo bari ntabwo basinzira ntabwo bameze neza ariko ubu ngubu ntibigutangaza baje kurasa goma bikabarohera kuko babandi bari bafite inyungu muri Kongo bavuga ati ndubundi abantu bafashe iriya hose ntabwo hano hasigaye hazabananira ahubwo reka tubikundisheho kugira ngo natwe tubwire ute dukomeze dukurane nk'uko bakoraga n'iki n'abandi hari isirugaye yagiyeho ngo Masisi ngo zone riche riche très riche venez voir Masisi ni igice cy'ubukungu cyane ngwino ugire ute urebe ni bande babivugaga bo byavugwa yari isirugaye ya Kongo ibyo bigatuma abantu benshi baturutse hanze bagashaka bo hakegura abazungu bakaza baje kugira ute gusahura iki igihugu buriya hari n'igihugu kigeze gisahura Kongo sinzi niba ari satellite bakoresheje cyasahuye Kongo amashanyarazi imyaka mirongo itatu so rero aho hantu babashyize akaboko niho hatumaga buri munsi bahora bumva noneho M23 ikavuga ati hariya ntituye kwafata aba hafite inyungu baratangira kugira ute baraturwanya uretse ko bigaragara n'ibyo bakoze nabyo baranabikoze buriya tagira ngo FARDC ntibayihaye ibikoresho barayihaye baha ibintu byose bishoboka nibyo jambo njye nkunda kuvuga ngo ibikoresho barabibifite icyo babuze ni iki ni umutima biroroshye ko babubona umutima kuva navuka navuka dore uko ngana uko nguko kiriya gihugu nagikuriyemo kiriya gihugu nakibayemo ubundi buryo noneho nkuze nanatekereza ntabwo uriya mutima uzabureka n'aba bose ubona bashaka kwiyamamaza bose baza bameze kimwe bose baza bameze kimwe buriya kugira ngo wenda kino gihugu kiriya gihugu kigiye kibe kizima nuko hatorwa umuntu uvuga ururimi rw'ikinyarwanda ushobora kumbaza ngo ni ukubera iki bura abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kwanza reka nkubwire nta muntu ujya umenya kurinda ataribwe ikibazo cy'ubu batarakwibye ntushobora kurinda buriya abanyarwanda ahantu baba hose yego ni abantu bagiye bahura n'ibibazo bigize bite bikomeye nubwo ngo uku gutotezwa kw'abanyarwanda bavuga kw'abatutsi bavuga ikinyarwanda muri Kongo ntabwo ari ibyo uyu munsi yego na mbere hose nkiri umwana twabaga turyamye ukajya kumva urubunda ruraturitse rwaturika ndibuka rimwe hari igihe nari mvuye mu nka nuko ngeze ahantu bita ku munezero abahazi barabyumva umubyeyi umwe ni n'umudamu muto wa se wa Barinda yerika arambwira ati ngwino barakwicira mu nzira ndagenda ntereka amata nsanga harimo abantu benshi tubura turyama kubera ko iwacu ariko twahingaga ibishyimbo cyane tukagerekeranya imifuko njya hejuru y'umufuko n'undi yitambika ku ruhande tuyitambika hejuru noneho ruturitse turahubuka nuko umufuko wadutanze hasi wari kugura umuntu agapfa so nubwo ngo ibyo bintu byose byabagaho nta kindi cyatumagaho bibaho kwari ukwanga iki ubwoko bw'abatutsi buri muri Kongo nicyo kintu cyabiteraga ibyo bintu rero byahozeho kuva na kera so nubwo rero niba umuperezida avaho agakomerezaho undi akavaho agakomerezaho
ibyo bintu nibyo bitera M23 imbaraga zo kurwana nk'aba bandi bavuga ngo twirwane ube pfira muri Sidikivu kabwa ati nubundi nta handi tuzaje iki ni igihugu cyacu ntituzatubutaka bwacu rega buriya unumva ikintu kimwe Jonathan uziko buriya muri Kongo umuntu umwe agira ubutaka muri bano ubwoko bw'abatutsi bavuga ikinyarwanda ubutaka buruta umurenge ari umuntu umwe ubwo nabwo mvuze ni butoya none se bisho none hari uwo ufite bungana kwanza buruta akarere ka Gasabo wo bita bisenge imana uzabibaze none se bisho ako gace bashyize hagahenge Amerika yatangaje agahenge ivuga ko Kongo yakemeye impande zirwana zakemeye ariko umva ko hari amoko ari kuvuga ko asumbirijwe muri uwo mugi uratezekereza M23 icyo gihe yabyifata mwe kandi ugahenge kagiyeho navuga ko gafite inyungu ku gice gifite ubwenge kandi umva hari ubwoko batangiye kuzengurutsa amahuti yo kuvuga ngo nimubahige oya bete baze nkwereka ikintu kimwe kano gahenge kagiye kubaho naki cyumweru bitatu urabona mu gisirikare hari ikintu bitari yogi kera niga isomo rya gisirikare bagiye baryigisha bati aba bantu ko ari abanyabwoba nubwo ngo yoge ibanzirwa n'ikintu bita withdraw none iyo withdraw ubwo ni ugusubira inyuma ku butumva icyongereza ikajyana igahuzwa n'ikintu bita riyoge riyoge ni uku kwiyubaka bushyashya ariko bari wiko kwigisha mu gisirikare wavuga uti aba bantu bari kubinyigisha ni abanyabwoba tuzasubira inyuma so rero umuntu asubira inyuma kugira ngo yiyubake naba ngaba ufite ubwenge uzi igisirikare aha umwanya wo kwiyubaka buri byumweru bitatu ni byinshi cyane ku basirikare kwiyubaka komandazi gutembera abasirikare hariho hose uko nguko noneho mu bizava muri iyo ryoge yabo abanyabwenge hazavamo gushakisha uburyo batabara izo nzirakarengane ziri muri Kongo nuba ngo ikibazo bashonje bahishiwe niko navuga kuko ntabwo ushobora gukura umuntu imasisi mu mugezi iriya ngo narwo gukora ibintu iri ikindi M23 ubifite morale bifite morale ikomeye cyane ushobora kuvuga ngo morale turuka hehe urabona babashyize mu birunga kubona ibyo kurya uretse ko abantu bavuga ikinyarwanda bajya bamenya kwihangana no kwihagararaho reba kuba mu birunga se uzarya ingagi nuyijya bazagufunga ni ukubaho ngaho ugatungwa no gufunga iki umwuka no gufunga umwuka rero nuvuga ngo umuntu wafunze umwuka wenda guhera igihe twavukiye twebwe n'uyu munsi bakaba batamubwira ngo najya ahantu wenda ku musozi runaka ahabi bakaba ngo najye mu birunga uwo muntu kurwana nawe kure ngo uzamutsinde ntabwo bishoboka bisho reka tubashimire rero ni mwebwe bo gushimirwa reka tubashimire namwe mwadukurikiye muri iki kiganiro twaganiraga na Bishop Moyize Nshizirungu amenyereye ibyo muri Kongo biriya bicara bizi cyane twifuzaga cyane cyane kumva ikibazo cya bandandi batuye muri ibyo bice za Beni na Hiryo ubwo wabahaze ngira ngo murandusha kubyumva neza na za Rubero amajwi ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga baravuga ko baba bashobora kwibasirwa bari kuzira kuba babaye ibyitso bya M23 naho Amerika yatangaje ko hagomba kuba hagahenge M23 kandi itegetswe kubahiriza ubwo ikiza gukorwa rero niba M23 iza kwifumbata ku bw'agahenge ikemera abantu bibasirwa ireba niba se ari ikiri bukore nabyo ni ugutegereza tukareba cyangwa se n'ayo majwi nayo akaba ari atari yo atari ukuri nta kibazo abo bantu bafite ari abagamije icengeza amatwara ryo gutera icyokere no gushyushyiriza ibintu nabyo nta wamenya mukomeze kudukurikirana no kuduha andi makuru rero mugira ibihe byiza ngira bavuga neza Jonathan gahone mukomere.